Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ni indogano, ntabwo ari ukubeshya, siko yari amize. Iyi nda ni impingirwa, ntabwo ari imahirwa kabisa. Uzi ko yayuye, uzi ko yayuye, nkagira ngo ni imikasi y'abatayeri neza neza. Imikasi y'abatayeri ntabwo yayura kuriya, siko yari amize we. Yayuye afite imikasi, ubwo ko kumukata igitenge. Wazanye se tukarya mwana, ko wenda umuntu inzara Sha, yagabanyuka. Imikasi y'abatayeri yayura gake. Baravuga ngo umunyasekundi. Igo koko sha, ikimuga cyasetse urujyo mwana, koko ndabibonye. Ariko n'igihe mwavuga mwese we. Sha, mana yanjye cije, cyokoze uranyemeye. Mwana we, si umwe. Mani. Wagira ngo ni shaka cyangwa barirenedo. Mani, ni cya kibazo muri cya kibazo, nawe urabizi, iyo ugifite urumva nyine mu nda Kurwa akayura kuriya. Aba ari batiri, noneho yacomekwa batiri ikaba shut down, batiri wayicomeka. None se umva nkubwire. Ikinji. Yaba ari ibuye. Eh? Yaba ari ibuye kubera cyumva ko yaba ari batiri. Si nk'ibyo byose se? Sha, cyo ngenda bibonye, ntago nayura nka kiri cyitwa arayuye, ngira ngo neza neza ni umukasi w'aba, noneho bizi iyi ndasuze irayuye, ngira ngo neza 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 neza. Ni uko utirebye, yaba wirebye nta nubwo uba utinyutse no kuvuga ibyo bintu. Ariko abakozi b'Imana duhura n'ibigeragezo byinshi pe. Daniyeli agwa mu mwobo w'intare, ariko usibye ko Imana iturinda. Harya reka gusenga ryari? Nuko Yobu nayo ibinuza biraza. Ariko nawe Oya, bureka, Oya, bureka. oya, bureka. Nanjye rero Tukubaza. Cacaka. Nanjye Oya, rero oya, buceceke. Nanjye rero Umva, uretse tubaze tukubaze. Nanjye Baheruka kujya Ariko gusenga ryari? wacecetse. Baheruka kujya gusenga Ewe, ryari? mperukayo vuba. Ryari? Daniel. Daniel agwa mu Oya, mwobo, wari uhari? Hashize nk'imyaka 3 ngiyeyo, urumva ko ntabwo ari kera. Ryari? Imyaka 3, ubwo yagiyeyo bibiri muri Covid nibwo aheruka. Ufite twarasengaga. Nyine irangiye icogoye. Isike mureke, ubundi papa ari akantu keza twese, ikibazo ni kimwe. Ahubwo wabimbwiramutse ako kantu. Oya, nari nshatse kuvuga ngo urumva igisiga bakirashe mu kabuga, kirangije kiravuga ngo ubwo bahabonye mba ati shati, simbabajwe nuko baharashe, ahubwo mbabajwe nuko bahabonye. Kijwe mu buranyo. Ngo ntabwo ari kumva inkuru. We cyumvishe ko nkuhamagaye. Ya nyoko mwana. Wavuze ngo ntabwo inkuru ni inkuru. Ndamurangije kukurikira. Mureke mbanze mbabwire. Umeze nkawe wajya mwikoreye gome. Kagira inkuru n'umunwa wakoze iba. Ehe. Buriya rero. Ese tugiye kumuvugira inkuru niwo uzizi? Emotional damage. Kumvura ndozi ko havuze mama. Reka mbabwire, hari ubuntu rwari iyo wifashe ukavuga ngo eee wibagiwe, ah, ubwo nta kibazo. Urwaye haraburamo akatoronovisi ngo. Nose cya gihe twiganaga ko Tekereza wanyigiraga. wagakuyemo ninde? Ukabura tekereza wagakuyemo ninde? Ntumbaze nimba karatakaye, ntumbaze njye. Banyuze bajya kubakura. Banyuze. Oya, woza aho kavuye banyuze. Ariko mureke mbabwire, turi mu buryo twari. Niwumva ubundi ni Nano ya mivunde mwamabyi. Noneho igera. Calm down nyine, urumva ufise aho mbaza kusobanura. Yemeruka twiga bavuga kamu kuza ndabona iri hasi. Buriya abari kwiga kwicara. Umuntu wese ubona yicaye abagenda. Uyu ni uwicaye. Ukaribyo calm down, ngwino wicaye, wari ubizi se? Sinka nabimenye. Intebe ayita ngo iki? Sinka Kandi urabona nabimenye. kitabizi, kitazi wabona kitazi karite. Nese ntamenya ibyo nicayeho iyo mbaza Nawe ibyo ntabwo ari nicayeho table. hano. Ibi byatsi babyita ngo iki? Ntabwo ari table nayo n'uyumubeshyi. Bakita buke. Uzi ko ari buke? Wari uzi ko intebe yabikora neza? Njye nari ko yitwa desk, naho buka wembekera ni buka, ni igitabo. Akanura. Ngo desk sinzi ko ari inuza, ari bya biboro urumva bashyira muri mashini. Njye desk nayizi ya telefone ya deregiteri. Nyine mureke mbabwire n'akandi kantu. Mbega kamanayi ziri hano we! Mwe muzi ko iki cyatsi bacyita, urumva, bacyita, haryo bacyita ngo iki? Kandi ariwe wari ugiye kukivuga. Bacyita Vomvura ndozi kwa bacyita Kibyera. Normal now. Nyine urumva jya kumva numva umwe ari ngo monokotileno. Cyerekana ngo aka katsi bakita monokotileno. Mane, ibyo ngibyo reka tubivemo, tubwire bya bindi byo Agatekerezo kurya. k'akandi ka mbere wazanye. Ndumva ibyo ngibyo biri no kundya Agatekerezo mu ko kurya, bwonko. urumva, nuko twabona ibiryo tukarya. Baba. Gute? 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 Mubikuye muri butike. Kandi Amafaranga nawe mbonye Oya! cyakujenje. Nabanisha amafaranga arayaduha, ikigoye ni iki? Ntabwo ifuni y'umutwe wamabyiwe. Wowe nta mutwe ufite, wowe uragahabwa iki? Ariko sha murakasa mutwe. Ishoka iri he? Baba we. Niwanga ko nkushyira akaguru, nanjye ntabyo nkubwiye. Ngomba kugabashyira mu Njyewe ibyo biryo n'ibirori. Njyewe ndangire. Mubwire. Njye nyibwire. Mubwire. Mwana y'iyo mizuru zuru yawe. Bwakarambitseho, nduzi ko. Uvuga vanye urabona ko kwaka. Mani, kuvunika mani, uvuga vuba vuba. Uhavunika. Mana, uri kunsonga, mana yanjye. Muri saa Ugira sita vuba. byakanga. Ukugira ngo mbone ukuguru mbure uko mbifunga. He tried it. Kandi byarize bitewe. Noneho wabimbwa uramutse. Wagira ute? Yanze imbwa ni ihene, wabihenura hebebye. Wabihenura hebebye, kandi wari kumubwira ngo wanze imbwa. Oya, kamanze nkubwire, ihene igira ute? Ihene igira ute? Ihene irabira. Inka ikagira ute? Ikamuka. Ntabwo ari byo. Ka kaburo wambwiye mbonye ko koko nta karimo. Ahubwo mureke mbabwire, muretse ubu mu bundi bw'ubugoryi, urumva, n'umara wagira ngo mufite ibikoma. Utadututse ntabwo wavuga. Ako gakinda kakwishyura, usibye ko wahita uvunika. Umva rero nawe nkubwire, byereka nkubwire. Ayo sha, nkuraho n'ibyo n'iyo midido, nduzi ko amaguru ari ayanje, ay'ibiryo ku mazi, ay'ibiryo biri ku mazi. Mafiyete urabizi ko mu mafiyete bogeje ibyombo? Sha, Ndagira bataroza. Njyewe kwa Sinderibuye hariyo imisetsanura. Man, uzi kwa Sinderibuye voka imisetsanura ibayo? Ariko Abanyarwanda si Turajyana. ukwiga, yivugiye akantu, ahubwo reka ngende mutanana. Oya, kwa Sinderibuye ubwo, man, reka tunoze umugambi. Tujyane Mwana. mwana, ntabwo Ushobora kugenda gutyo, Sinderibuye akaguca agasebe, nawe abacanye ku jisho. Rwa rupeti se? Ruriya rupeti, ariko muri voka ziwawe umenye yuko do umenye ko inkoko iri iwabo ishonda Uretse umukara. manze nkubwire ukuntu turamuhesha ko tugiye kubanza agapira, nurangiza aduhe tumubwira ati duhe voka kugira ngo tuze kumutora. Ariko mana yanjye, ugira ubwenge. Sinderibuye se akina umupira? Wari wabona akina umupira Azi igihe? ubwenge, wagira ni nk'ivaze irimo ubusa. Mani, bavuga tugende. Oh, no. Umva, reka nkubabwire, nimugenda sagara, Sinderibuye arabaca agasebe. Ako karadiyo ese ubu njye yamfata? Ye, ushobora kwigira mbiso. No. Ushobora kwigira mbiso. Kijigo ndamurika. Oh, he tried it. Yari. Ko ari Garuka inyoni mani mwa, yari inyoni. yari inyoni. Yewe we. Reba sha. Mbega nkujyanye n'umuntu, kandi nabikubwiye, ubwoba bwawe buzatuma utarya, ubwoba bwawe buzatuma utarya mwana. Asike undi kankoreke undi. Uriya mwana ufite umutwayi wa tenge niwe wankubita. Njyewe mfite utuntu nikorera mu ibanga rikomeye. Kandi inyoni ntabwo igukanze. Umwishongozi w'ikinonko bararwana. Oh! I like it cut, G. Oh shit! A ghost! Asekije umwana, mwabangutse mwana, tukagira vuba vuba, uzi ko itinze. Ikigo ibyishimo kanyamuneza mu Banyarwanda, kuva nakumenya mpora ibitwenge, kanyamuneza kandi bikanera gutekereza neza. Uradusetsa umunsi ukagenda neza, ibyishimo ntahandi wabikura usibye kuri Kijugo Media TV for Kijugo. I never give up, always keep you happy. I will never let you be sad because I love you. Two more, please click on the subscribe. Niyanjye, niyanjye. Nibyo wabibonye mbere. Kijigo soko ibyishimo. Sha, reka njye kureba avoka zanjye sha. Ariko ubu ku Mana yanjye, Imana yazambabariye ngasanga hari ibibyara by'imyendaro birimo birandura avoka koko. Gutekereza neza. Niba maze icyumweru zirarira, ariko nabuze n'umuntu umwe nakubita utuntu rw'imbavu, ariko narisha nari ubwo nzafata afite ibibazo. I never give up, always keep you happy. I will never let you be sad. Niyanjye. Turayigabana. Aya, ariko garuka garuka. Aya, garuka. Bonyine. Ni ibiki bibaye? Dore tembe, dore. I want problems always!